usuko umuntu asigaye agira amakushe nk'atatu. Kushe yo mu ikanisa, iyo mu muhana, iyo mu muhana, iyo ku rubuga rw'umuhana, iyo ku rubuga rw'umuhana, iyo ku rubuga rw'ikanisa, iyo mu isoko, naho yagiye kwisukishiriza. Ku rubuga rw'ikanisa n'ubuze ukayohereza ibipande gusa za Matayo na za Mariko na za Timoteyo wa mbere no wa kane, Zaburi wa mbere, intu zose akazamuka na za Yesaya wa mbere, za Yesaya wa mbere zose akavuka yoherezaho by'ifowardingano. Amezi yashizeho dutima gutya ngo mwakirija, mwakiri neno. Ku rubuga rw'umuhana, ku rubuga rw'umuhana hari intonganye, ni message yiwe ku rubuga rw'umuhana nizirara hasi, uzugira ngo uvuga akagusubiza, wagira ngo message ye kugeza mukuswe nizirara gutya isasi izindi ku rubuga rw'umuhana. Ku rubuga rw'ikanisa ni za Matayo wa mbere ayohereza gutya gusa, yohereza ibipande. Turakijijwe saa 10 kugeza saa 3 z'ijoro ngaho gamushaka. Yacuritse bate za bipande biri he munara endose ngo ndyamye ngo mbaye ngenda ngo mbono ngo umuntu araje ngo w'umweru niwe bakunda kuvuga. Ndawe uzambaye ishati y'umukara kandi nayo iza yambako aragwira bitangaje. Ubona umuntu wambaye simisi y'umweru ngo araza ngo mpagara ari gufunza amato ngo kugeza ha ngo namureba ngo simubone amaso warambwiye niba Uwiteka ari kumwe natwe umubisha wacu nindewe. Umuri yatangije umurimo ni nayiza usohoza. Niba Uwiteka ari kumwe natwe umubisha wacu ninde. Umuri yatangije umurimo ni nayiza usohoza. Ibibazo singitinya nyurwa gusa nuko ankunda. Ibibazo ni amaganya singitinya nyuzwe gusa nuko ankunda. Umuri yatangije umurimo ni nayiza usohoza. Iyo niyo refre. Ese wasenze wa Uwiteka ni wowe watangije imirimo muri twe nawe uzawusoza, ariko abatangiye imirimo yabo muri bo nibo bazayisoza ubu bwabo. Amen. Amen. Ni nawe refre. Iyi niyo refre yino y'iki kiganiro. Niyo refre indirimbo yavuze ngo uhumure ntugira ikibazo. Niba Uwiteka ari kumwe nawe ntugira ikibazo. Ijambo rya kabiri mubisha wawe ngo yova hehe niba Uwiteka ari kumwe nawe. Igitero cya kabiri aho nimba watangiye umurimo muri twe ni nawe uzawusohoza. Twe niyo twagize refre. Uwatangije umurimo muri twe ni nawe uzawusohoza. Uwatangiye umurimo muri twe uwo wawutangiye ni nawe nyirawo. Uruhare rwawe ruragera ndanyabizozo uri mahanga turashika Alexis. Uwatangiye umurimo mwiza muri twe azosubira agaruke nyirawo nawe ukurikirane anawusohoze. Hari abantu bavunitse cyane imitwe iri mu kubarya bararusha. Baranategereje cyane ngo Imana izasoza imirimo baye bakora. Umuri yatangije umurimo ngo tware ko turi batuye twihuta ni nayiza usohoza. ngo siyazi ngo ntiyari ko yumva ngo tware ko turi batuye twihuta turirimbye twitonze kugira ngo wumve. Umurimo uhaye ukora birashoboka ko ari wowe wawutangiye. Hari abaye bakora umurimo w'Uwiteka kandi uwo murimo Yesu azawusohoza. Kandi bavuze ngo umubisha wabo ntawe. Kandi umubisha wabo ese nibande baririmbye iyo ndirimbo we. No wacu ninde mubisha wacu yavahe ngira ngo ni hiringi. Iyi korari yanyu yahiringi. None uwo murimo uhaye ukora ni uwawutangiye ni uzawusohoza cyangwa n'uwawe warawutangiye ni nawe uzawusohoza wenyine. Uwo watangiye wawe
Imana irimo ndizowusoza. uriya muhungu ni wowe uzawusoza ku giti cyawe. uriya muhungu Cici wo muri Gisubizo yararirimbye mwana Cici ngo Cici na Vovo. Cici na Vovo turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Cici na Vovo. Cici na Vovo bararirimbye indirimbo ya Gisubizo ivuga ngo nta mana ngo nta buzima nta maisha. Niba mu murimo uhaye ukora nta mana irimo, ni wowe uzawusoza. Uwo murimo uzawusohoza nta buzima buri muri uwo murimo. Ariko nimba ari Imana tugira ikibazo. Umuntu ari mu gutangira umurimo ari ryo torero ikanisa, yamara kuritangira wenyine digiwe ku giti cye na famiye ye na nyirarume wamuhamagaye, imuteye gufungura rya kanisa atari y'Imana, ta mpamvu y'Imana irimo. yarangiza akazabesha akanaririmba n'ino ndirimbo ngo yatangiye umurimo ngo niyo uzawusohoza. Iyi ndirimbo yaguhakanisha uvuge ngo humuraje watangiye uyu murimo nanje uzagisohoza, nkagitera nkakibagarira ku giti canje eje nyine gusa. Iri torero urimo aho usubiye inyuma neza gutyo, usubije video yayi inyuma y'iri torero ryawe aho ukareba uko ryatangiye, ushobora kumenya ko ari Imana izawusohoza uwo murimo, cyangwa ari umurimo wanyu, cyangwa nimba ari uwakubwiye ngo utangira ari uzanawusohoza. Uzi ko abantu bari mu gutangira itorero bumvikanye nta kibazo gihari, ariko baje gushiraho ubuyobozi bakabipfa. Naho rero niho neza uzurebera ukavuga ngo uyu murimo ninde wawutangiye, ipfundo ryawe. Niba ari Imana yawutangiye bawugwaniramo, oyaye ikizakwemeza neza ko uwo murimo muhe mukora iryo kanisa mwatangiye atari iry'Imana. Listen, umva neza, sikiza vizuri, umvira itangazo. Uyu murimo muhaye mukora ikibemeza neza ko atari uw'Imana nuko muhe muwugwaniramo, nuko muhe mufisha ingano. Uwo murimo muhe mukora ni uwanyu, ni namwe mwawutangiye, ni namwe muzawusohoza. Wowe na bishop wanyu cyangwa apotre wanyu cyangwa revera wanyu nimwe muzawusohoza. Wakubwiye ngo nkingurira ikanisa aho, nkingurira ikanisa aho Nairobi, nkingurira ikanisa aho mu Bugande, nkingurira uwo nguwo uwo murimo nuwiwe, ni nawe uzawusohoza. Ariko uwo ufite umurimo Imana yamushize mu mutima aho niyo yonyine izawusohoza gusa. Nubwo yogira abashirika benshi cyangwa bakeya, iyo utangiye aho niyo izawusohoza yonyine gusa. Ibibazo n'ingorane singitinya, barareka kubitinya umuto ubitinya n'ufite umurimo nyirayo Imana yatangiye muri we. Umva hanze no ndirimbo itangirire humuriya niba Uwiteka ari kumwe nawe. Aho hacura umusitari havuga ngo niba Uwiteka ari kumwe nawe, niba ari kumwe nawe. Naho kandi ntibahageze, baharebye video gusa, barebye gusa video ntibumva audio yayo. Niba Uwiteka ari pembeni yawe nawe muri uwo murimo uhaye ukora, umubisha wawe yova aho igihe wigije y'Uwiteka gukora ibyawe na siponsa. Ariko se hari uwogira abantu babiri bari mu ruhande rwiwe ngo uyu revera wacu ngo ntitumukunda aho mu ikanisa ririmo abakristo, kandi revera gahagarariye hari yahagaze. Mu yandi magambo revera w'ikanisa abahagarariye Yesu muri rya yahagarariye Imana hari amuvuga tuti kubabwira amaherekezo n'amawazo. Niba uvuga ngo wanga revera wanyu ari uguhagarariye ngo twego ngo bakorari ngo bacitsemo, ngo turi biki abakorari n'abasigaye bacika, ngo turimo ibice bibiri, ngo kimwe gishigikiye revera muri kindi kitamushigikiye. No ni nk'ibihugu sigaye asanga mu ikanisa hari opposition, bamwe bashigikiye revera abandi ntibamushigikiye.
bamwe bashigikiye president abandi bashigikiye kondigiteri bamwe ko biteye isoni mwikanisa ninde uri mu ruhande noneho rero niba Uwiteka ari kumwe namwe muri ico gipe mwagiyemo kandi aho bose gabari gitangaje aho bose bari bavuga ko iyo ndirimbo boyiririmba bose bazavuga ngo boyiririmba ngo Uwiteka ari kumwe natwe kandi bakabesha ngo yawutangije uwo murimo ngo ni nayo izawusohoza oya ni wewe kubera ko iyo korari rimwe mwayitangiye uwagumutse mbere akayitangiye ni nawe uzoyisohoza ni nawe uzosohoza iyo korari umuhe mukora si uw'Imana ni uwanyu ngo yahe ngo ibi bintu ngo ntibiba iki gice kiraha cashwanye niki kino ko kiratera ngo niba Uwiteka ari kumwe natwe umubisha wacu ninde bano bakama bikiriza ngo humura ngo yatangije umurimo nizawusohoza ayaye iyo ni imirimo yanyu ni namwe muzayisohoza ariko umurimo Uwiteka yatangiye iwe ubwiwe ni uzawusohoza kuragira ngo umuntu urabona bariya batipe b'abafarisayo nabo ni nkuko bari bameze neza ni nkuko hari ukuntu abantu baza basoma ibipande abafarisayo bakabarebera mu gihe cyabo c'abafarisayo mu gihe byanditswe ico gihe kibabizane ngo babyinjize mu ikanisa ngo bashakire abafarisayo mu ikanisa ryanyu binjiyemo bagatunga itorosho bashaka abafarisayo kuragira ngo mukoresha w'ikoro barahari benshi kandi wosanga ari muri bariya gutya bariya bazabirirwa bababwira abafarisayo nabo basangamwe abafarisayo kuragira ngo intonganya n'imvururu mu ikanisa kuragira ngo zizaziva mu ikorari kuragira ngo zizaziva mu rubyiruko zizaziva mu bashumba ta jambo riba muri Bibiliya ugakunda no kurisoma ngo rega ni byiza n'iby'igikundiro ko abavandimwe batorana bahuje ngo bimeze nk'amavuta y'igiciro ngo yasutswe mu mutwe atemba ku bwanwa agera ku birenge ntabwo yahereye ku birenge ngo azamuke ku ihuzu wagere ku bwanwa ngo abone kuja mu mutwe ntabwo yigeze atemba ikizamuka yahereye mu buyobozi agera ntabwo ikorari yari ifite ikibazo kuriya ntabwo ari n'ikiyumbe gifite ikibazo byahereye mu musatsi biratemba none gitangaje uri mugura na patori akama kugambira pasiteri turahuyura umukristo akama kugambira pasiteri mugenzi we amagambo nk'ijana n'inusu ko narahebye yamushinja gace wahura n'uriye nawe akagushinja uyu kandi bose babana batarabwirana bose babana batarerekana bataricara ku meza batarafata ngo berekane ibuye ngo bagire ngo ntusitara cyangwa dore ibuye twositaraho twembi tugigizeyo tumwe tugende neza ngo yaye ngo bishope ngo apotre ngo apotre ngo pastere wacu ngo nitwe ngo urebye ngo ubundi ngo niwe waduteranyije turi mukuri ngo ariko ngo nitwe turi mukuri uwo murimo nuwanyu ni namwe muzawusohoza ariko uw'Imana niyo ubwayo izazi kanawusohoza uri mukuri amakanisa menshi ugasanga ikanisa rimwe riraha irindi riraha taza yumvikana yombi ni amakanisa bano ko baratera ngo humuri yatangije umurimo naba ko baratera ngo humuri amakanisa yo guhangana gufimana gusa yo gufimana rimwe ryagiye kugira ngo ninka kujya kwa maduka hari ukuntu umuntu afungura iduka aha mugenzi we akaza agakubita irindi hajyo kuri competition z'amaduka uyu waraha agatwara abakiriya baha n'umuntu asigaye areba ngo usirikanisa ndarishinga taje kurishinga mu bapagani akamareba ahantu hari abakishijwe cyane akaba ari harishinga kandi ko azamareba birya bibura muri rirya kandi ngo umurimo Yesu yaje gukora so kuvugirizanya amabafure so gusakurizanya muri mu gusakurizanya bamwe basigaye bavuga ngo noneho bari mu kujibiye umurimo Yesu yakoze so kugura za mixer n'amabafure ngubwo tubonye sente n'umucuranzi ikanisa riruzuye
si uwo murimo Yesu yaje gukora. Uwo niwo uzawusohoza. Yaje gushaka abantu ngo bamwizere. Utwara amakanisa yubakiye ku muntu gusa guhera hasi kugera hejuru. Yubakiye ku muntu gusa kuri nyirayo. Uwo murimo rero ni uwa nyirawo, ni nawe uzawusohoza. Hari umuntu wavuze ejo bundi pape yapfuye. Iri dini ryabo ry'abaturika. Aravuga ngo arapfuye ariko ntiryishaganye. Riraguma muze harapfuye turamba barama batora undi ahasubire yamakomeza. Kuko uyu murimo ntabwo wari watangijwe n'umuntu, ntiwatangijwe na pape. Ariko mwebwe Bishop ari mu kubafungurira ikanisa yazinduka gusa gushingira umwana we, yagaruka akamasanga murahinduye ibintu byose rirapfuye. Chafuwa Ibu Uwiteka ari kumwe namwe, umubisha wacu ninde? Muri yatangije umurimo, ni nayo izawusohoza. Muri yatangije umurimo, ni nayo izawusohoza. Amatangazo ni ukubabwira ko umurimo Imana yatangiye izanawusohoza yo nyirawo. Turi mu bihe bya Pentekoste, aho Umwuka Wera yakomanze ngo yinjire, yahebuye. Karakomanga agasanga ufite video 9 akabura aho waje muri telefone zawe, video z'urukozasoni za bene wanyu, zimwe z'ibinyoma n'izindi z'ukuri, agasanga urazifite utyo, akareba akavuga ngo se ndaca hehe. Iyo yinjiye gaza burya telefone y'umuntu ni nk'umutima we. Ibibitse muri telefone y'umuntu biba bibitse no mu mutima. Ubundi telefone ibika ibivuye mu mutima ariko bidashizemo. Oya kufasha no gufasha no kwimuriramo. Akaza kareba akavuga ngo sizi video afite muri telefone, ndacahenje Umwuka Wera ndajahehe no kuri kose. Akazunguruka nka ujya kwinyana yasanze bakinziruri yashaka kujinjiramo, bikazunguru ku mutwe ukaruka yijya ikagenda kanyagirwa. Kingura nyabuna tafazari, Umwuka arebe ko yopenya kinjira. Impamvu ari mu kuza ntiyinjire, ari mu gusanga umurimo urimo suw'Imana, agasanga n'umurimo wawe akabura akayira. Ariko iyo aje agasanga harimo umurimo w'Imana, azayinjira vuba na bwangu. Aho gantaza ruhana dodora atyo, azamatambuka akinjira akagera mu masahani. Ariko ibintu biratangaje, ariko hari n'ibitangaje cyane. Hari ukuntu abantu bujijisha mu bundi buzima busanzwe, ariko ku gatuti. Hari wavuze ngo foroda ngo kaba kondegiteri, ngo foroda ukaba bishope, ngo foroda ukaba mukuru w'abakina mama, ariko ntiwofomora ngo wuzure umwuka, ntiwoforoda ngo wuzure Umwuka Wera. Tibiza bikunda. Hari uwo numvise wigeze kuvuga ngo binezeregwesha. Ayobwo no bucafu. Nezeregwesha biba n'uguforoda guko. Nako n'uguforoda. Uba waforoza. Tibyo ukunda kuforoda ngo wuzure umwuka. Hari undi mukozi w'Imana wavuze ngo ngwino abantu ngo bazaforoda ino, baforode bakutwe. Ariko umunsi nabo wo kuja kuba umunsi wabo wa nyuma basoje, ba pasiteri baba baforode bababesha nabo bijya bazaga bababesha kujya wazaga ubesha ngo uteye gutya atari kuteye, nabo bavuge ngo ni kuteye, nabo bamwe baza nyine bavuge ndi bazabesha kujya wababeshe niko nawe bazakubesha. Bama bavuga ngo kujya kose wageze ubereka. Niba mara rero uzoja he, uzaba usoje umurimo wande wawe watangiye, nugerera usange utazuforodwa arica yameza atya. Ubukito
ubukito ndabwo umuntu akwiriye kumuba mu ruhame gusa ngiriya mu gikari hirya y'amarido ngo ubundi munyamurenge uzuko umuntu asigaye agira amakushe nk'atatu kushe yo mu ikanisa iyo mu muhana iyo ku rubuga rw'umuhana iyo ku rubuga rw'umuhana iyo ku rubuga rw'ikanisa iyo mu isoko naho yagiye kwisukishiriza ku rubuga rw'ikanisa n'ubuze ukayohereza ibipande gusa za Matayo na za Mariko na za Timoteyo wa mbere no wa kane Zaburi wa mbere intu zose akazamuka na za Yesaya wa mbere zose akavuka yoherezaho by'ifowardingano yashizeho dutima gutya ngo mwakirija mwakiri neno ku rubuga rw'umuhana hari intonganye ni message yiwe ku rubuga rw'umuhana nizirara hasi uzugira ngo uvuga akagusubiza wagira ngo message ye kugeza mukuswe nizirara gutya isasi izindi ku rubuga rw'umuhana ku rubuga rw'ikanisa ni za Matayo wa mbere ayohereza gutya gusa yohereza ibipande turakijijwe saa 10 kugeza saa 3 z'ijoro ngaho gamushaka yacuritse bate za bipande biri he ugashaka arahagaze gutya mutwijima mu nguni ariko ku rubuga rw'ikanisa hariho message ziwameza atyo ayohereza ibipande ubuzima bwo kubesha bwo guforoda ubwo buzima rero ku munsi wawe wa nyuma ninde uzasohoza uwo murimo watangiye kandi abantu bazi kwihisha cyane bene wanyu wana nkuyu bazi n'abatagatifu mu ikanisa bateye ubwoba hari ubuzima tuvuze ubuzima bw'ikinyoma uvuga n'ubuzima bw'ikinyoma ubuzima bwo kubesha bwo kubesha uwo murimo watangiye nuko tuye tubaza nuwe kubesha nuwawe ni wowe uzawusohoza cyangwa n'uw'Imana nizawusohoza cunguza subira mu bitabo munsi mwafunguye ikanisa mwaritangiye ari iry'Imana koko cyangwa koko ubuzima bwo kubesha uzi ko hari abakobwa umukobwa umwe bambwiye ngo wabesha umuhungu waragenda aricara aratekereza aravuga ngo reka mbeshe uyu muhungu jewe nyabizoza ndamashije intwari kazi aramubesha yari umuhungu w'umukire ngo bamare gushakana yama yitonda aramushaka mwereka ko mukunda barashakana naho ikinyoma ce mbino ziwe kwari kugira ngo bashakane nibamara gushakana bagabane ya mitungo niyo yari target gusa banyi babana umwaka gutya ngo ushiri yamatangira ibintu bya kazarika processes zo kugira ngo batandukane za processes zigegwaho barasinyega ngo tuzotandukanwa n'ikifo n'imitungo muri leta barasinya ko batazavanga mutungo bararisinya ngo bucega bavangura umutungo hagati mwihembe no mu murizo yari ataramenya n'amazina yiwe neza ababonye yari agiye gushaka igishoro uri mu kugira ngo zino ngo ziri mu kuba umwaka umwe gusa bakaba baratandukanye si igishoro abakobwa bari mu gushaka naho yaramupangiye akiri inguma akavuga ngo jewe sinkeneye gushakwa pe sinkeneye kubaka keneye gushaka igishoro kuko nta rukundo garukibaho oya mapenzi yagumye kwigirayo higira hino yagira navuga ngo mu bihe by'imperuka ngo ruzakonja ruri muri furigo kandi baba bayikinguye ayaye irakinze bavuniyemo igufuri noneho yashaka bavanze umutungo muri leta niko basinye bashaka gutandukana mwihembe no mu murizo umugabo n'umugore ukamusanga umukobwa cyangwa umuhungu yari akeneye gusa hariho n'ububandi buri hano umwana w'umuhungu ari mu kugenda agakunda umukobwa muri Amerika cyangwa muri Canada target gusa ari ukumwiba ifaranga ari ugushaka gusa ngo azamugezeyo hari ikindi giheko bambwiye ejo bundi ndahera aho umuhungu nkuriya w'iwanyu no muri Afurika mugenda akahamagara umukobwa wo muri iriya mu bihugu cy'abazungu aho twakundanye nini na nini bamara kugera iriya mu mapenzi ukantumira itelefone kayimwohereza nkiyi yamara gushika kayandika akayikoresha nk'amezi 3 kamakuramo simukadi kamahamagara ku yindi
telefone yanje iribwe barampushije Imana ishimwe ko ndokotse akipostinga ngo Imana itameze nk'abantu Imana itameze nk'abantu noneho wa mukobwa agasoza ati none ga reba ukundi nushaka kungurire gato ariko wihangane tuje ku murongo tugume tuvugane akagira gutya akagenda kohereza amajana 3 y'idolari akayafata akayashira ku iposhe agasubizamwo line agatura bwaca ngo mpuye n'abajura naho barahuye ubwiwe naho uhuye nawe mumenye mureke ubuzima bw'ikinyoma uzoza umwandika umurire ngo mfite telefone nzima ariko nkeneye idolari 200 niba Uwiteka ari kumwe nawe umubisha wacu ninde umuri yatangije umurimo we inayiza usohoza komana we abantu batanga imirimo barafunitse ibi twatangiye biri ni mu kwimana cyangwa ni mu kwacu ni mu kwande Alexis uri mugore wawe utereta kuramuteretera mu kwawe cyangwa ni mu kwimana kuramushaka nka madame cyangwa kurashaka igishoro akarima k'igikongo iryo kanisa wafunguye ni mu kwimana cyangwa ni mu kwawe ibintu byinshi ni mu kwabo ibintu byinshi ni mu kwabo ni mu kwabo ni nabo bazabisoza ubwabo kanisa ryacu ngo ryacu kabisa ngo turitangira kanisa ryacu ry'abatwari ngo ryacu ry'abanyabyinshi kabisa kanisa ni ryacu kandi gabakisha bazi kubidefanda ngo nigeze kurota mama kurota we nejawe iryo ngiyi none kurota ko tumufungura kanisa kurota si ukurota nyine umuntu ndazarota haya ibintu byose warose kutazubikora ariko ugakora gusa warose wakubafunguye kanisa akaba ari ufunguye akaba yishushira mu bikorwa ibintu byose warose kutabishize mu bikorwa usibye cyo gufungura itorero ushinzwe gusa cyo gufungura kanisa gusa usibye cyo kukubwira ngo narose ngo ndi nabarevera gaza barota ngo akarota ngo yabaye bishop mama we akamatangira intambara aho agashaka ukuntu none worota uri bishope ntutegereze ngo Imana izamukugire ukagwana kugira ngo mube nijya wo murimo w'ubishope ni wowe uzawusoza Imana nti yayibuka pe munaraye ndose ngo ndyamye ngo mbaye ngenda ngo mbona ngo umuntu araje ngo w'umweru niwe bakunda kuvuga nawe uzambaye ishati y'umukara kandi nayo izayambako aragwira bitangaje ubona umuntu wambaye simisi y'umweru ngo araza ngo mpagara ari gufunza amato ngo kugeza aha ngo namureba ngo simubuze amaso warambwira ekibwirwa ari ibintu muri Afrika y'Epfo narahebije ngo ndamusiguza aho nguko bino bintu ngo arambwira ngo ninjo bivuze ngo yamagenda ngo ntangire kuzanzahuka guke ngo baragiye ngo ndishura ngo mbwira madame ngo twandike ngo barandika ngo n'ubu ngo ndayifite barandika pi ngo bene data ngibi bintu ngo tukora ngo nibyimana nawo umunsi waroso awonesha kutagiye ngo wonesha kutanditse ngo numara kwingura urusitiro rw'abandi ushiremo inka umunsi warose wagiye Buganda uri muri Kenya kutabyutse imodoka ngujeyo ariko umunsi wajyamye ugasanga waguze imodoka kutashizemo imbaraga ngo uyigure ko nayo woyigura abari muri Afrika ntuzurota buri munsi wagiye muri Amerika kutarabyuka ngo ushake Jomo Kenyatta ariko gusa umunsi warose wabaye apotre wambaye ihuzu y'umweru wana ngura mubaye oni wawe tegura urahetse yewe Sara we amarira ararangiye shima Imana rero tugana ku musozo nguyu hano imurimo Imana yatangiye wowe igitero cya mbere cyavuze ngo umubisha wawe yova he uwo murimo Imana izawusoza ariko wowe watangiye ushema imbaraga ubwo umukore zabise ari wavuze ngo uri kanisa impamvu torivamo ngo impamvu gusa ndovamo iri kanisa imbaraga narishoyemo iziga
izi zo guterura ifaranga yatanzemo umwanya yatanzemo umuntu yarivuze neza yavuze nabi ibyo yaravuyemo kugira ngo aze muri iryo nizo zotuma gusa ngo atarivamo urumva ko ari iryabo ni iryawe ku giti cyawe mugende mumenye Imana ko turaja mu ijuru mwe muri gusa n'abavuyeyo umurimo Imana yatangiye iyo yonyine izawusoza ugenda usubire mu bitabo urebe niba ibyo uhaye ukora ari mu kw'Imana izabisohoza nimba ari mu kwawe uterure cyane niwe uzabisohoza Imana ibaho umugisha kandi biteho amen.